Kenshi cyane. Oya, ariko ndabona nta kibazo. Ngire nigendere, amasaha arimo kumfata. Ako si papa bigo, buriya ya mafaranga wagurishijemo isambu, wagurishijemo ka karima, buriya ntabwo twareba ukuntu twafata make, sibyo, tukayaguramo akamasa? 300 tukayaguramo akamasa, sibyo? Andi 300 tukayajyana kuri SACCO, tukayabitsa kuri SACCO, tukizigamira. Andi 200 tukayikenuza. Yose yose? Yego. Aha. Sibyo byiza se? Urumva atari byo? Gore wanjye, biragoye, ariko nibyo. Nibyo pe. Nibyo rwose. Ahubwo se babavuka baraduheza yose? Yego, barayaduha. Kanjye kureba bikora. Ibyanjye byakorwa nanjye wundi. Muzehe, muraho? Muraho ngaho muze. Bimubera cyane sha. Komere cyane. Ubu mfite amafaranga. Aya karitsiye. Amaye inka rero. Agafaranga se wagakwiye none ukagira inkuru? Ntacyo nyivugana n'abatindi. Oya, ubu aka kanyise wumva twese tubaye abatindi. Mbese umuntu w'umusaza shaho ugera aya masaha akira nk'usobya. Kuva ari kunywa agacupa. Eh, wabibonye? Noneho ndabikubwira. Narenze ko tabizi njyewe ubundi ntandukanye n'abatindi. Mfite amafaranga, imbwa y'amafaranga hano. Abasiragura kandi. Eh? Bashemo. Sigaho se kandi umuntu aguhaye ntabwo akubwiye ngo umaremo inzoga ye. Ibintu byarakomeye, amafaranga yarabuze. Byihorere, byihorere, komera ko ufite umuntu ukura se, byagenze. Sha, byihorere. Muze, noneho amafaranga wayakuye manza ufite akantu. Aha. Eh? Ko nambwa na seri igikoma se? Eh. Batugenda. Ayo, nanjye nyuma y'ubunane narakugure none se. Urabinyuriye? Waretse tukajya- Urabinyuriye? Bimwe ko yakubereye imbwa. Aha, ibyo byoroshye. Sha nyine, nanjye ubu ngubu nizeye papa, numvise ugagurishije. Oya, nanjye narakugure nibyo nakwibutsaga muze. Ntabwo mbishaka. Umva se, umva mvugaga ku Ubundi uri bodyguard wanjye. Kwa Kalisa hari agahiye neza. Urayafite se cyangwa ni nyayafite? Nyemereye kungurira muze. Sawa, fata iyo nambwa na seri igikoma. Jya inyuma, uri bodyguard wanjye wowe, ntwaza inkoni. Sha, noneho ugiye kungurira. Eh, ntwaza inkoni sha. Sha muze, uranze urangiranye rwose. Ngiye kugenda mpereza nka se nkanyeye muri ibibazo, kuko ibibazo ni byanjye. Naba nawe yewe ubukene buranyishe. Sha njyewe akagenda umva natanengwa nkabona arayamereje. Naba nawe ni papa wawe, njye se ko nizeye n'umuntu ntana. Nawe rega kera wari ufite chéri wawe yaguha, nanjye ndanjye se ubwo uko ari we ntegereje gusa. Nawe wamugira, mbabarira, nawe wagira chéri nk'uwo nagiraga. Sha niwe ntegereje nanjye ubu. Papa wawe se ko wanamukubita ukavuga ati ndabuze gumereza ubusa? Papa wanjye njye nka sha sisa imirima niyo afite wenyine nayamara yama ndakubwira. Sori, urata ugezeyo ariko nta kibazo. Ariko nakunda. Kandi nyine kazafatwa. Kagende ndebe ko yama n'udusengane cya 60, nkareba ibyo. Umwana uzerera akongera narumiwe. Abakobwa b'iki gihe kuko. Wabaye gute? Ubu mba ndimo ndikuburira narabyaye Mama. mfite abakobwa Mama, n'inkumi. mama, Bite se wo? Ni byiza. Se nk'ubwo buvuye he? Bavuye se nyine, bavuye nyine gutara se ibyo. Reba ukuntu mba ndimo nkuburura umukobwa w'inkumi Ahubwo wirirwa mama, ibyo uzerera. ngibyo tube tubiretse. Kuki mwagurishije ntimumbwire? Ngaho. Uzi ko ariko ibyo binzanye hano. None nyine ndashaka amafaranga. Ngaho nanjye negereje papa wawe, namutegereje. Uzi papa yageze se yanywereye mama, ibyo ntabwo mubimbwira. Basi mumewe na 40. Ngaho se ahubwo ajya kundebera ko atari mu kabari. Namutegereje narushye. Noneho yanyica. Yajya kundebera ahubwo atanywera akayamara. Ahubwo we genda. Ibaza y'amazina ni mama, kandi njyewe dukuyemo namujya imbere nkandi wari umugore we, ngende umwana ndamujya imbere mubwire gute? Hoya genda undebere nyine, ese uba wiriwe uzerera mba ndi Mama, mu reka mirimo. Reka kanigire mu nzu. N'ubundi genda urebe, nta kindi kintu umaze hano rwose, ni ibyo ngibyo Kanigendere washobora papa nta nazi ubwo n'ikindi. murabimbwira. Genda ubicu abakobwa b'iki gihe, ngewe narumiwe. Ubu koko nk'uzashaka uyu mukobwa wanjye azavuga ko atwaye umugore? Ewe narumiwe. Ntabwo utagize kabisa. Ko ntagize uzanyishyura. Wabera kabisa. Uzanyishyura. Ariko wa museriveri none umenya yadutaye. Seriveri. Ese museko wa Wowe! seriveri. Akira we, dushaka inzoga. Ariko se wowe ukora gute? Mfata inkoni, mfata inkoni ariko. Dore muzehe rwose nawe ibintu atangiye. Umva ibi bijyana, ibi bijyana. Ibi se Uzane urashaka? n'akandi kantu, uzane n'akandi kantu niko muzehe yavuze. Umva, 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 umva muze, amafaranga dufite ni menshi. Ntabwo twarya ngo tuyamare. Oya, turayarya. Ariko tumaze gukoresha ibintu byangahe? Nabwiye umugore ko tuyarya wowe. Mugubwe neza abakiriya beza. None se ko ibintu byadushiranye ukaba utazi? Wewe ujyamo angahe we muko? Angahe? Ayo mumaze gukoresha. Mumaze gukoresha. Ntutwibe, ntutwibe. Angahe? N'20,000. Ah, Ayo ni make cyane. Ni makeya pe. Tuzanira utundi tuntu hariya dore. Nari n'icupa rimwe twitahire. Byashize. Mugubwe neza kandi. Banguka nako kantu. Kandi muzehe wasinze cyane. Ndi mutaraga cyane. Cyane kabisa, ugere mutahane. Mutaraga cyane. Ugere mutahane rwose. Ese mudamu arambwira iki? Si ubwoba bw'abagore. Ariko njye ndanashaje, ndanashaje, ndanashaje muzehe, ndashaje. Ntabwo arasaza rwose. Reka tubanze tunywe akantu. Tugomba kunywa paka ejo. Muzehe, rwose uyu munsi warihamije. Nanywa se? Nanjye numva maze gusinda. Cyangwa mfite amafaranga, mfite amafaranga ndacyanywa. Muzehe, uyu munsi wakaritiye rwose. Ihorere wa mwana we. Ese muzehe, ko n'ubundi mbona wasinze byahatari, waje tukitaye. Genda, genda sebe. Muzehe ndamutahanye nta zindi tuntu. Uzisubizeyo, uzisubizeyo, ndaje, ndaje cyangwa nzagaruka n'ubutaha, sibyo? Muzehe, ubwo rero ni ukwitahira rero. Gahunda yo kwishyura. Twitahire imeze rwose. gute? Kwishyura nta kibazo Amafaranga cy'amafaranga. ndaje nyaguhe yose. Muzehe, Umugabo namubaye rero inzoga twitahire, nyinshi. twitahire. Umugabo inzoga nyinshi cyane. Oya, ni karibu. N'abandi wabaguriye, si njye njyenyine waguriye. Ako kuva hano rero. Oya, twese turatahana muzehe, twese reka dutahane None rwose. nawe se wanguriye? Utangiye no kunkubita se? Wanguriye se ubundi? Wanguriye wowe? Nyine amasaha yagiye, reka dutahe n'ubugihe ujye kureba n'umugore mu rugo. Tugende. Nawe umugore mu rugo. Mbese muzehe, hafi ibyo byari? Dutahe Muzehe, uri inshuti yanjye Turi wowe. inshuti rwose, Uri inshuti yanjye, uri inshuti yanjye. reka twitahire. Uva muzehe. Muzehe, taha. N'ubundi reka nkubwire, nta nzoga yazonye rwose. Yego wanguriye ndabyemera. Genda muzehe, genda. Nakomeze umwe. Reka njye kunyara. Genda n'ubundi gusangira nawe rwose. Wambwa n'ubundi nta nzoga nzonyo, unywera ubuntu wamushinze utanishyura. Kajye kwimayamo agacupa nari nsigajemo, n'ubundi ngomba kunywa nkasinda. Wambwa ngora serivi arukinegereje agacupa kanjye. Abantu bose bari baze kunywa hano bose bagitire n'iyanjye, sibyo? Ubwo rero hari utundi tubiri nzanye. Bibaye 23,500. Ndaje mwishyure, ndaje mwishyure, mve imbere, ndaje mwishyure imbere, ariko ndaje Ubwo mwishyure. Urabanza wishyure zino kugira ngo tuzane izindi. Bara amavide y'uyu mugabo, ava imbere wowe, ndaje mwishyure. Ana nitahire n'ubundi njye kwirebera umugore. Hanya mwingi nariza. Hanya kurebera umugore n'ubundi numva nanamukumbuye. Mukecuru wanjye se, ariko ndamureba pe, ndamureba. Yamuzehe mfite amafaranga nimba yashize, ariko yanshizemo pe. Eh? Yanshizemo buriya siko none bimaze birangiye we. Apfa, n'ubundi ni iwanjye ntashye. Ariko Imana rero. Yabaye muze. Bite muze? Umeze. Haguruka dutahe. Zaragufasha, zaragufasha, haguruka. Ndagaciyeho. Ngwino dutahe, haguruka reba ukuntu dutahe. Inzu ya kwidensiye, inzu ya kwidensiye birimo kwirukanka we. Yagiye inzu ya Gaudenzia. Imodoka ya Oya, haguruka dutahe. Inzu ya kwidensiye. Zara, zara. Zara niyo nkuru nyigufashe. Zaragufashe. Abu abu nawe ntwaye inzoga. Abasaza bafite imbaraga. Ujya ntwaye inzoga, nawe ujya ntwaye inzoga pu mu izina ryawe. Muze haguruka dutahe, haguruka dutahe. Zose utegereje icyanga, utegereje icyanga. Ntegereje inzu yanjye. Inzu yawe ziraguca. Iracanga. Yego cyane. Ngaho iryamire twigire. Ubwo nguko uzi ibyabaye, umugabo yatera munyuzeho hariya, munyuzeho hariya ameze nk'uwapfuye. Tugenda mbereka aho Tujya kureba mwihute. Do ndebe, dore nguwo aho ahagaramye namukozeho yanga. Papa, abigura. Ya mafaranga arubwiye ko ari wose.